Ni ubwa mbere njye nshaka ibintu tubivuga guhera imuzi na ba Sokrati n'abandi. Ni ubwa mbere njye nawe duhuye. Uretse gato wa Oya. mubyeyi we, uretse gato. Jay, Uretse warigeze gato wa mubyeyi. Ureka. inkuru ya Miki. Uretse gato. Waraje tubwira inkuru ya Miki, uvuga ibyo wishakiye. None rero Miki arahari kugira ngo abisobanure, dore wamubuze ada. Turahari njye nawe tubisobanure. Duhamagare abo twari turi kumwe. Umva Buriyani, uwo munsi ba Gasuku turi kumwe, Cita twarahuye bwa mbere yagiye kwamamaza ibibanza. Uri kumva? Jay, ntabwo twari kumwe wa boro akabari ngo n'ibintu by'ibiki Njye n'amarozi. nawe ntabwo tuziranye, mubyeyi, ntabwo tuziranye. Bahamagaye Oya, Sokrati. Jay, ceceka Jay, twumvishe. Yarambajije Brian. Oya, reka njye bisobanure, ninkubeshyera umbwire. Vuga Miki. Yego. Chérie. Njyewe uwo muntu duhura bwa mbere twahuriye i Nyamirambo, aha boro yari afite ngo nimba ari ibiro, nari ngiye kure umuhungu bita Sokrati, nsanga y'umuhungu bita Kingi. Sokurati. Kumva? Sokurati icyo gihe niwo mwabomoraga, sibyo? Oya, wese kuki nsanga y'umuhungu bita Kingi na wundi waririmbye ngo ya ndirimbo y'umuntu ngo urwaye ugiye gupfa. Ariko Ndakwiyamye si ubu nawe. muratuma Mikavuga, nimumureke Mikavuge, ntari bitubanze twumve ibye. Njyewe nagira ahantu mubeshyera ambwira, ajya reka kuza antuka kandi ibyo dupfa bizi. Yego. Sokurati We yari vuga, ufite icyaha. umwanya wa mubyeyi. Ninkubeshyera uvuga, nanjye numbeshyera ndavuga. Umwanya, we vuga. Dumba we, Dumba wacecetse, Dumba ceceka, reka kumuvugiramo, funga umunwa wawe. Ibyo ngibyo, ibyo byo kuvuga bya Sokrate, Sokrate se niwe turi kuvuga? Have Dumba afitanye ikibazo na Miki, kandi ibintu byose bijye bivugwa birangire, reka nawe Njyewe ibyo ibyo bapfa nshaka- binarangire. Icyo dupfa binarangirire hano njye. Kweri ibyo dupfa se waransebeje? Oya, Ako ceceka wari aho uzi ngaho ko neza. Ariko nawe waransebeje, Gasuku, twese waransebeje wibihakana. Nuticara ngo uvuge ngo njyewe rwose naragusebeje. Ariko ibyo birihaye byo kuzajya abantu ngo muvuga ngo ntibajya kwicara mu macano yabo ngo bavuge ngo babasabe imbabazi ni ibiki? Nta muntu ujya nsaba iki. Buriya si uri umuntu wanjye, nari nakubwira ngo dukore ikiganiro dushyira kuri channel. Oya, wapi pe. Ese Gasuku, turaziranye? Ntabwo tuziranye. Ntabwo nziranye nawe, ni izina ry'Imana ugenda bivuga nkumirwa. Umva nkubwire, umuntu wabaza Kingi, wabaza Sokrati, wabaza Amuzosi. Umva nkubwire Miki, wikiri gusobanura ko muziranye, kuba muziranye muraziranye, ahubwo Umva mbwire Buriya, umva mbwire ahantu ibibazo byahereye. Njye njya kwanga Gasuku, ahantu ibibazo byahereye. Buriya Wacecetse nkavuga. Miki, akantu gato buriya. Nabeshya ibindi, nateramo blague ibindi, sibyo? Ntabwo uyu mukobwa muzi pe. Cyakora ikintu Ariko kimwe man. ikintu kimwe nzi nemera, umuntu bita Ntuza atubwira uburyo ngo anutsa mu gisundi, nari mari pe. Winsebereza umugabo, nta kintu na kimwe wamuvuga ngo ntumve, reka. Umugabo wawe. Ni umugabo wanjye. Oh. Ibibazo byanjye nawe ntukajye ubizanamo abandi. Ikintu njye cyatumye Fata nkwanga. umwanya wawe, fata umwanya wawe uvuge ati: "Njyewe Kasuku, ibi byose twapfuye ibi ngibi rwose binaraba." Yareka nkatubanira icyo twapfuye, yakumva ari ahantu namuvuze nabi, njye Uri nkamusaba kujya imbabazi. uri kujya Ari kwinjira mu bintu byinshi uzanamo abandi bantu bitari ngombwa. Wowe vuga icyo Oya, wanyangiye ariko umugani se turi wawe. kumwima ijambo? Abo mvuga nuko bari bahari. Wamuhaye ijambo, muhereze ijambo ritavuge. Mu ijambo buriya. Ndariguhaye njyewe, nubwo ijambo ritangwa n'abagabo, nanjye Uri kumva rata? ndariguhaye, njyewe w'umudamu ndariguhaye. Hari umugabo ukurusha se Buriyani wowe? Briane namubonanye ibyo ry'umukara shaho nawe. Ngo dutegereze undi mugabo gutanga Ngo ngendana Buriyani ngo ahari. ngendana amadirido, mbabarira ubwa tuvuge Miki, ariko Ngendana mama. imihini. Njyewe ntabwo Gasuku namwanga, kuko nta n'ikintu twapfaga, uri kumva? Njye twahuriye aho hantu, mbona ni n'umwana mwiza, mbona ntari birye. Haciyemo umunsi umwe barahamagara we na Sokrati ngo ninze tujyana aho, ndabwira nta kibazo, ndaza turagenda. Tugezeho, umuhungu bita Sokrati ngo nimba yaragiye kureba imbwa ze, Gasuku nimba yari gutera blague, nimba yarakomeje, gusa ibyo yambwiye arabizi. Yakubwiye iki? Ngo mpege. Yarambwiye ngo ninze, ngo nimba ngo tujyane inyuma, ngo ntabwo ntinda, urabizi. Noneho we anavugira mu bantu pe. Ariko iki kivuna muheto ntumbwire ko gisaba ibintu kigashaka no kubikorera inyuma y'inzu n'inyuma y'amamodoka. Oya, afite y'amaroji. Ngenda Ibyo nkumenya. ngibyo ntabwo byambabaje. Umva nkubwire ibintu byambabaje bigatuma murakarira. Yego. Avuye mu modoka, ngiye gufata ngo moto ntahe, umuhungu bita Sokrate ndamuhamagara, arekeraho telefone. Gasuka ari kugira ngo bari abana, ngo niba abana b'indaya ngo batagira iyo baba. Amagambo nyine Wibagiwe gukupa. Amagambo azi ko ntayumvaga. Telefone yari iriho, ngiye narabyumvaga mvuye mu modoka. Barabinyumvishije, ndababara. Icyo gihe nari mfite na nimero ze, n'ubu ndazigira. Nshaka kumwandikira ngo mubwire nabi, kuko nari nzi ko agikorana n'uwo muhungu. Ndavuga ngo ntabateranya akabura akazi. Ahantu hano yantutse nkamusubiza, nuko nari nzi ko umuntu nanga kuvuga ngo batamwirukana mu kazi. Uwo muntu yarambwiye ko batagikorana. Nta kindi kibazo mfitanye na Gasuku. Ikintu cyambabaje ni uburyo yansebeje mu modoka, nta kibazo dufitanye, akansebya mbyumva, harimo n'abandi bantu benshi. Ndavuga umuntu n'ubwa mbere n'ubwa kabiri duhuye, nta kibazo nzi dufitanye, kuki arimo aramvuga ano magambo? Ni Ariko ibyo ngibyo. Kugusaba ntacyo byagutwaye? Ibyo nta kintu byantwaye pe. Niko ibyambabaje ni ibyo yavuze mu modoka. Ngo yagusabye Nawe arabizi. gute? Uretse gato, Ariko yagusabye gute? Dumba. Dumba, Ariko Dumba. ndakwiyamye. Dumba, ujya wumva ukuntu abantu bapfa ubusa? Ujya wumva ukuntu abantu bapfa Ni ukuri. ibintu bitoya? Brian. Eh. Uyu mukobwa avuze ko ubundi ikibazo yajyaga avuga mbere aragihinduye. Yavugaga ko Oya, nabyo byarabaye. Reka njye ntabwo nkubwire, ntabwo nabyo nabikubeshera. Sokrate inshuti yawe muhamagara. Uretse Brian. Oya Miki, nawe utangiye kurya indimi. Kubera ko mu kanya Oya. Brian uvuze ngo, Brian, koko mu kanya uvuze ati ese ubundi uzi abantu bakitwaga ukuntu baba bangana? Oya, abantu abagabo, oya, abagabo ni umuco Umva wabo. nkubwire, Yaba ari Gasuku. umukire, yaba ari umugabo w'umukire, yaba ari umugabo w'umukene, abagabo barasaba. Cya Miki kirahinduye, nacyo kirahinduye. Ntabwo mpinduye. Kuba yaransabye, byaransabye, icyo si n'ikibazo. Ahantu urwango rwahise ruva, ibyo yavugiye mu modoka nkimara gusohokamo. Njye nahamagaye Sokrate, phone akayirekekeraho nkabyumva. Nibyo bintu byandakaje. Miki, reka nkubaze ikintu kimwe, Miki. Kubera iki yavuze ayo magambo? Ayo magambo ni uko ibyo yari yansabye aho twari turi aha boro, aho haboro ngo afite ibintu by'akabari n'ibicyano boro mu cyaro, nari nabyanze. Yari yagusabye umupuru, uramwangira? Ndabyanga, yego. Ni ukuvuga ko impamvu we na Kasuku beef mufitanye yose iva ku mupuri wawe wamwimye? Ibyo simbizi we nimba ari uko bifata. Njye icyandakaje ni amagambo yavuze. Oya, oya. Nta kibazo dufitanye. Mikuri. Ndumva mbere Rero mbere kuzajya yamuzanaga kuri live kunsebya. yavugaga ngo iki? Nta muntu muziranye. Njyewe amakuru yampaye Miki, amagambo yanyibwiriye. Ni intandaro yo kumvuga nabi, nuko ibyo yansabye nabimwimye. Kandi ntabwo njye mubeshyera, afite abantu nambwire murondora abantu bose bari kumwe. Nimba mbeshya baze hano. Ura nibyo nkubwira ngo uvangavanga amadosiye. Abantu bose hano bari kubyumva ko bagendaga bakurikira kino Ako se kibazo. ikintu Ese wambwiye ko utanzi? yavangavanze ni igiki? Ntiwambwiye ko utanzi? Nakubwiye ngo murondorere abantu bose twari twajyanye. Buriya Oui. uyu mubyeyi ahantu hose yagendaga gukora ibiganiro yagendaga avuga ko ngo njyewe ngo impamvu nganyanga ngo nuko Nta na rimwe ndakuvuga mu biganiro. Ibyo byo ngo rwose nigeze ushyire ku ruhande. kukimusaba, ngo nigeze kukimusaba. Sinakuvuga mu no kugira ngo bino bintu bigere hano ni ukubera Dumba. Dumba twaravuganye kuri WhatsApp, niwe wabipostinze, yego. Ndumva Kureba wabyumvise. gutyo. Na postinze. Twavuganye kuri WhatsApp, urabipostinga. Na postinze ko Kasuku ko Kasuku. Twe twabivuganye kuri WhatsApp, twabipostinga, twe nandara ibintu byose. Wumvise, Ndumva? Urareba iki? Ndumva, wumvise ngo niwe ntandaro y'amakimbirane? Niwe Ni ntandaro. njyewe wagusabye se? Se wabishyize hanze? Nakubwiye ngo ubishyire hanze. Waramusabye jye. Oya, umva nkubwire. Ariko Ndumva. Dumba, kandi Njyewe Dumba, ku nawe munsi nshobora kandi Dumba, gushobora nawe Dumba, Brian warabizi. nawe Dumba, reka njye nkubwira, hari imico utagira. Kandi njye ngenda numva abantu bavuga nkagira ngo barakubeshyera, kandi ibyo bintu njye ntabwo mbikuziho. Niba umuntu umuvuganye mu ibanga akakubwira ikibazo yagiranye na runaka, ubwo iyo utabishyira hanze iyo ntambara yose ntabwo yari kuba. Urumva ko ari wowe wabishyize hanze ugatuma abantu batangira gushwana. Njyewe baza Brian, Brian. Oya, twarabivuganye na Miki. Baza Oya, Brian arabizi, Kasuku njye namubera dusangira. umugabo. Sibyo? Kasuku, njyewe reka nkubwire ikintu nagutangaho umugabo, Kasuku, nuko ibintu avugana n'umuntu byo kuvugana ngo muri abantu babiri, ibyo byanyu ari ibyanyu babiri mwavuganye sha mana nta sindigera numva umuntu ngo ngo Ibyo yagiranye ikibazo na bintu. Oya, ntabwo numva Kasuku yagiranye ikibazo n'umuntu ngo nuko ngo yabibwiye Kasuku, ngo Kasuku ngo agahita aza akabivuga ku mbuga nkora icyo kintu Kandi cyo- baranakinyima. None se baza Brian. Baza Brian, twabaga duciringa, yazanye n'ibyana bya dani bakakinyima. Reba sha. Umva Brian. Oya, kukwima ibyo rega, bintu Intandaro ya byose, Dumba, ni wowe. Kukwima ni ibintu bisanzwe, ko hari abakwima, hari n'abaguha. Miki, Ibyo nta- Miki. Dumbuza abantu. Mbese si byari bimaze umwaka urenga ibintu byabaye ntaraza muri industry? Si yari yaratuje, nanjye naratuje. Intandaro ni wowe, ndakwiyamye. Miki, we ntabwo twahuriye kuri live urakivuga ngo Dumba. Bya Dumba. Dumba Dumba. barakiba. Dumba, Dumba, Dumba. Miki. Intandaro ni wowe. Ikibazo nafitanye na Gasuku cyari kimaze umwaka n'amezi. Basi mwiyunge. Byabaye ikibazo ntaraza no kari muri industry nayo. Basi mwiyunge, Njye naje muri ikibazo ari industry njye. Gasuku tuziranye. None se Miki? Brian. Miki. Yo. Ubibwira Oui. Dumba, ubibwira Dumba, buretse rata Miki, wowe ubibwira Dumba, wabimubwiye nyine nk'umuntu ushaka yuko abyexpose hanze. Twabiganiriye kuri WhatsApp nk'abantu Dumba turahamagarana, turacata bisanzwe. Rero Dumba niwe wabishyize hanze. Ahubwo Dumba, wowe. Dumba, ndakubujije, Dumba. Njye ni iki Ndakubujije. Nashyira hanze ngo Kasuku yasabye Miki njeceke? Are you dumb? Ni amakuru, ni amakuru. None se Ibyo abantu bagomba kubimenya. None se Ariko none se mana yanjye, dore rero n'ibi ngibi nirirwa mbwira bano bantu bo ku mbuga nkoranyambaga, mwagiye mumenya ibintu niba uri kuganira na Dumba, ukaba udasanzwe uri inshuti ya Dumba, musanzwe muziranyeho, musanzwe muri inshuti, Ibyo Miki ukajya nta n'ikibazo kumubwira yabigizeho, amakuru. arabeshya. Eh? Umva. None se Miki? Ubwire none se Dumba, ibanga nicyo yibagiwe. Njyewe narakumenyereye. Ikindi, Gasuku, nimba navuze bikakubaza, Oya, Miki. umbabarire. Njye ntabwo Miki. intambara, ibibazo birangiye. Miki. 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 Oui. Ariko Ariko uvuge amabanga asabye yawe aka imbabazi, kanya. asabye imbabazi, Uriya musore imbabazi arazihabwa. Uriya Ibanga musore niba aricyo musambana nawe bibagiwe, uvuge amabanga yarambeshyeye ngo yawe hano. yanguriye byeri. Okay, nawe umubabarire mu cyimbo cye, ibibazo birangire. Ii, yarambeshyeye ngo yanguriye inzoga sha. Oya Miki, Miki, Ariko Miki, nawe Miki. rero nsaba imbabazi, wavuzeho amagambo mabi, ibintu birangire. Njye nacungaga ibyo wavuze. Ukansubiza. Nacungaga ibyo wavuze njyewe. None se kugira buriya kaza kugwiza ukuri, nta nubwo ngira n'ibizi iriya gahunda njya ndangiza ngo Ariko ngo Dumba, ngo ufite nta gutya na kuntu gutya. twazajya dukora live tugahuza abantu bafite Ariko ibibazo. urabizi nyine. Okay, buri we, okay, Ibi byarabaye, nkorera byarangiye. nikorera. Eh? Ariko Gasuku nawe warambabaje. Oya, njye narakubagaga bikomeye. Niba Okay, niba okay, niba mwari mwumvikanye amatura abiri Miki. agakora imwe. Miki. Oui. Miki, Miki, reka njyewe rero reka rero njyewe nkubwire, sibyo? Reka nkubwire, Miki. Reka ratagiye nkwibwirire uyu Kasuku na Dumba, njyewe ni abashuti banjye, ni abashuti banjye cyane, ariko cyane abashuti banjye, apana ibi bya social media, ni inshuti zanjye. Ariko reka mbabara nkwibwirire bano aba basore babiri ni abantu, mana yanjye, njye niba abantu bo ku mbuga nkoranyambaga nyine batarabamenya, ni abantu bakaza bakakurengeza, bakakurengeza, bakakurengeza. Kubiriya byo kuvuga ngo yakubaza, nta mutima muba babifitemo nyine, aba yakubaze kubera ko nawe wagiye kumuvuga. Ahubwo ikintu nkwibwirira, niba ufite ibanga ntukaribwire bano bahungu, ujye ushaka. Oya, Dumba nta banga nakongera kumuha. Aba rero bose baraza hano, bakaza ngo bagiye kubaregera. Mu kanya Baba bari urahita guseka, nta umpamagara niba mutima uza no mubi. gutangira kubimbwira wowe, Miki. Ntabwo nzongera kuguhamagara. Oya, uzamuhamagare, kubera ko Dumba yagupostingira ibintu byawe bikamenyekana, na Kasuku yagupostingira ibintu byawe bikamenyekana. Ariko nyine nta mutima mubi, ariko nyine nuko nyine abantu ntabwo baba babimenyereye. Nongere Umuntu gufata araza hano telefoni yawe, akiva. Miki. Oya, nteri, ndaguhamagara pe, nimba arayisi. Wowe ntabwo Banza wumve we, nanjye Miki. sinzongera kuyifata. Ikibazo ntabwo ari Kasuku, ntabwo ikibazo ari Dumba, ahubwo aba bantu baza gufata content hano, barazaho bakabishyira ku rundi rwego, bagakubitaho title Nanone. hejuru, uri kumva? Bagafata ibintu bakagenda bakatingamo utuntu dutoya bavuze ubu se ubu ntituri kuri live, hari ikintu kibi turi kuvuga?